Imbaraga zo kunesha Satani bose n'abadayimoni be. Ngoreba nawe akabuye gatoya kishe umwami Goliyati, kamumena igihanga kubwo kwishira hejuru. Imana yacu, Imana yacu ifite imbaraga zo gucisha bugufi bose uwishyira hejuru. Ngoreba nawe umwami Farawo yanze kurekura ubwoko bw'Imana, Imana yacu imuteza ibyago 10, maze baraburekura. Imana yacu, Imana yacu ifite imbaraga zo kunesha Satani bose n'abadayimoni be. Imana yacu, Imana yacu ifite imbaraga zo kunesha Satani bose n'abadayimoni be. Amena.